Serena Rose ukikugezaho. Ngiye kukuganirira ku nzozi urota umunsi ku munsi. Ese ukeneye kumenya ubusobanuro bw'inzozi urota? Ntujye kure, naho mu kanya. Let's be honest. Aha, ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bose barota, abantu bose bafite ubwenge, bafite ubwonko, baba bagomba kurota. Impamvu harimo abavuga ko batarota, baba barose ariko bakabyibagirwa. Bamwe bavuga ko umuntu arota ibyo yiriwemo cyangwa se ukarota ibyo umazemo iminsi. Ariko hari abantu bamwe na bamwe tujya tubona barota, abo bita ngo bakabya inzozi, ikintu yarose akaba bwacya akibona cyangwa mu minsi izaza akaba yazinjira muri cya kintu. Spirit, every time I worship you, might lose my mind. Yahweh. Reka nkomeze nkubwira rero ku nzozi urota. Ndahera ku nzozi ku bantu bajya barota bakoze impanuka. Iyo urose wakoze impanuka nk'iyi modoka, ibyo bigaragaza ko hari ikintu gishobora kubangamira cyangwa se guhagarika burundu ibikorwa byawe. Ntabwo ari ngombwa ko uhagarika ingendo zawe, ahubwo isuzume urebe mu mishinga yawe, ni ukuri, kandi wigendereze urebe ko nta kintu cyakinjira cyangwa cyaca icyuho mu bikorwa byawe urimo gukora. Cause you got my tempo. Do not pass me by. Reka nkomeze nkubwira ku bantu barota babyaye. Kurota wabyaye ni ikintu cyiza cyane, ni ikintu kigaragaza ko hari ikintu gishyashya washyize ahagaragara. Si ngombwa rero ko uba wabyara umwana, bishobora kuba ari n'ikintu gishya kigiye kuza mu buzima bwawe, gishobora kuba ari impano. Kubyara bisobanura amasezerano yawe aba agiye gusohora, ni kimwe n'uko wabona inkoko ituraga umushwi. Your only desire. Ayishumi, ayirundura, ayikarakuta. Hari n'abandi bajya barota bavuza induru ariko ijwi ntirigende. Iyo warose uvuza induru ukabona ijwi ntirisohoka, ugomba kureba niba mu minsi yashize ntaho wahuye n'ikibazo utari ufite ubushobozi bwo gukemura. Birashoboka ko byaba byarakubayeho ukiri umwana ariko bikaza kugaruka ukuze ukabibona mu nzozi zawe. And I can take it. Hari n'abajya barota bakutse amenyo yose. Ubundi amenyo ni ikimenyetso cy'ubuhangange n'inyota yo gushaka gutunga. Gukuka amenyo mu ndoto ni ubwoba bwo gutinya kuva ku buyobozi bw'ikintu runaka wari ukomeyemo, cyangwa se ukumva hari ikintu wari ufite ugiye kwamburwa. Take it. Abandi bakunze kurota bari ku igare. Kurota uri ku igare ni ikimenyetso kigaragaza urupfu. Ushobora kurota uri mu modoka cyangwa kuri moto, bigasobanura kwihuta mu iterambere. Ushobora no kurota ibingibi bikagaragaza ko ari ivugabutumwa riri imbere yawe. Reka ngushimire rero we wateze amatwi iki kiganiro, nakagaruka. Ciao ciao.